Hey guys, nirewe mwaramutse byose bitewe n'ahantu uri muri aka kanya byanze bikunze aho uri hose uzi biri kuba uzi icyorezo cyugari kiri kwica byinshi kandi kiri kwica benshi muri iyi si. Nk'abanyarwanda twifuje gusangira namwe ubu butumwa kugira ngo dufatanye dukorane tugendane muri ibi bihe bitoroshye muri ibi bihe badusaba twese kuguma mu rugo kandi muzi neza ko situation cyangwa se uburyo imibereho yacu itandukanye twebwe mu mahanga nabo mu rugo muzi ko bitandukanye nabo mu rugo muzi ko babaye imibereho itandukanye n'ubwo babaho mu gihugu kimwe. Niyo mpamvu tubashishikariza, nimba uhuri ufite icyuru shundi, nimba ufite ubushobozi urushundi, gira icyo ukora, gira uko ubafasha babe. Ntabwo mpinduka ku kibabuze, ntacyo mpinduraho, wari uri mu nzira nziza. Juste kugira ngo haba umuntu uri mu Rwanda cyangwa se uri hanze yarwo ufite ubushobozi buruta ubw'undi, s'il vous plaît, mutekereze ko n'abandi bakeneye kubaho muri iki gihe cyo kuba mu rugo, kuguma mu rugo bisaba guhaha ukuzuza, bisaba kuba ufite reserve, kandi turabizi neza ko abantu bose mu Rwanda atari ko bazifite. Ntabwo ariko bafite ubushobozi bwo kugira izo reserve, ntabwo ariko bafite ubushobozi bwo kwirira, bwo guhaha, bwo kwigurira d'ailleurs no kwishyura amazu cyangwa se ibindi ibyo ari byo byose. Nuko nimba hari ikintu ufite icyo ari cyo cyose gishobora kuba cyafasha uwo ari we wese, ntabwo tukubwira ngo fasha runaka, kuko byanga byakunda aho uri hose uzi umuntu usumbye ubushobozi. Gerageza ukore geste yawe umufashe, gerageza umenye ko ari mu gihe kitoroshye aho uri. Nimba ushobora kuba wakwitunga iminsi 80, ugerageze ugabanye umuhe 30, usigarane 50. Kandi cyane cyane ko tuzi ko hariya ntabwo abantu harajya umuntu aba agomba gusohoka akajya gucishura cyangwa gukora ikintu uwo munsi kugira ngo abeho uwo munsi, ntabwo ari nkaho aba afite nka kontra nka hano hari ariko umuzi ko umuntu abahora uko yasohotse agiye gushaka icyo akora. Rero urumva nimba adafite uburenganzira bwo gusohoka ngo agire icyo akora, nta n'ikintu afite agaburira abana cyangwa se nawe yigaburira. Rero nimba ufite n'umuturanyi mu Rwanda uzi ko ubungubu bigoranye, jya ku muturanyi wawe urebe ikintu wamufasha. Nimba ufite umubene wanyu uzi, nimba mbega mugerageze. Ni ibintu biri sample kubyumva, wakagombye kubyumva. Nimba uri gutekereza ko bikugoye, wumve ko umuntu usumbye ubushobozi bwe bimugoye kurusha. Rero gerageza, nimba uri umuntu ugira abapangayo ufite abantu ukodesha amazu, utekereze ko abo bantu ku kwezi nta kintu bafite. Nimba uri umuntu je sais pas, ndazi ko abayobozi bo hejuru bo mu rwego rwo hejuru bamaze kubivugaho, ariko mugerageze mubishyire mu mutima wanyu, hagati yanyu mubyishimo. Turi mu bihe bigoye kandi bisaba kugira ngo dufashanye kugira ngo tubashe kubitambukamo neza. Murakoze, njye naho narangiriza. Murakoze kandi mu partage musangire n'abandi ubutumwa bugere kuri benshi bashoboka abo mu Rwanda no hanze, kugira ngo tugerageze gufashanya muri ibi bihe bikomeye. Murakoze cyane, peace.